Ntabwo twishimiye ibiri kubera hano mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda. Uyu ni mushiki wanjye Marayika, nawe ashobora no kuntu yambwira. Marayika, babwiza ukuri. Njyana agace, Babwiza man. ukuri, Reba tujye muri i Kigali. kamera, dore Marayika, kamera iri hariya. babwiza ukuri, tugende tujye i Kigali. Urabizi ko badukerereje. Urambaza icyo? Utakwambuye aradugukereza. Twishyura amamodoka tuzanye, twishyura amatike yo kwinjira. Tuje ngo tuje kureba football, Ntibashimishe. batwereka imyanda. Ibi bintu byabaye n'igisenyi dukina na APR. Ni ukuvuga ngo bategura ahantu hose. Twatsindaga igitego kuri Super Coupe bakazimya amatara, twatsinda icya kabiri bakazimya amatara. Hano naho wabibonye byigarutsemo. Twatsinze icya mbere Batangiye baracyanga, match, batangira kuzihata. none barangije bazimya amatara. Ni gute meya w'akarere ka Aya ntabwo ari Muhanga amakarita. ananirwa no kugura umuriro? Ari agafu kivuga. Ni meya w'akarere ka kivuga, Huye. Umva. Kahuye wa mugani, urakoze kumusura. Wowe uretse no kuguha ibihano, Bayitonze. bagufatira Bayitonze. n'ibihano. Bayitonze. Iri Ni stade gute babura mpuzamahanga. umuriro, hanze hose hari kwaka, Babafatira ibihano. hano muri stade ngo habuze umuriro? Ibi bintu ni ibiki, man? Generator bacana. Ariko bite byawe babuze amafaranga? Niba umusaza yaratwubakiye ibikorwa byiza nk'ibi, akabikora mu gihugu cyose, football yo mu Rwanda ni umwanda. Njyewe nunze mu rya KNC, njyewe Marayika nisize irange, nza nje gushwanyaguza. Ndangije mbona ibintu, ndeba muri sudire bise n'ibiki. Wowe ubwawe ubirebye, wenda uri umunyamakuru, uri umunyamakuru, sibyo? Sinkubwiye ngo wenda ngo urabibona gute, uri umunyamakuru. Wowe ibintu urabona atari umwanda? Yaduhaye ikibuga cyiza. Njyewe icyifuzo mfite, batere Mukura forfait. Niba batayitera forfait ngo tuzayisubiramo, njyewe ntabwo nzagaruka kuri stade, ndamanitse. Nibadatera forfait ntabwo uzagaruka kuri Njyewe Marayika sinzagaruka kuri stade. Nzajya fana izo muri Tanzania, fana iz'i Burayi, mfane Man U yanjye, mfane Simba yo muri Tanzania na Barça byose, ariko football yo mu Rwanda yahuzu. Twishyura amamodoka tuzanye, twishyura amatike yo kwinjira. Tuje ngo tuje kureba football, Ntibashimishe. batwereka imyanda. Ibi bintu byabaye n'igisenyi dukina na APR. Ni ukuvuga ngo bategura ahantu hose. Twatsindaga igitego kuri Super Coupe bakazimya amatara, twatsinda icya kabiri bakazimya amatara. Hano naho wabibonye byigarutsemo. Twatsinze icya mbere Batangiye baracyanga, match, batangira kuzihata. none barangije bazimya amatara. Ni gute meya w'akarere ka Aya ntabwo ari Muhanga amakarita. ananirwa no kugura umuriro? Ari agafu kivuga. Ni meya w'akarere ka kivuga, Huye. Umva. Kahuye wa mugani, urakoze kumusura. Wowe uretse no kuguha ibihano, Bayitonze. bagufatira Bayitonze. n'ibihano. Bayitonze. Iri Ni stade gute babura mpuzamahanga. umuriro, hanze hose hari kwaka, hano muri stade ngo habuze umuriro? Ibi bintu ni ibiki, man? Generator bacana. Ariko bite byawe babuze amafaranga? Niba umusaza yaratwubakiye ibikorwa byiza nk'ibi, akabikora mu gihugu cyose, football yo mu Rwanda ni umwanda. Njyewe nunze mu rya KNC, njyewe Marayika nisize irange, nza nje gushwanyaguza. Ndangije mbona ibintu, ndeba muri sudire bise n'ibiki. Wowe ubwawe ubirebye, wenda uri umunyamakuru, uri umunyamakuru, sibyo? Sinkubwiye ngo wenda ngo urabibona gute, uri umunyamakuru. Wowe ibintu urabona atari umwanda? Yaduhaye ikibuga cyiza. Njyewe icyifuzo mfite, batere Mukura forfait. Niba batayitera forfait ngo tuzayisubiramo, njyewe ntabwo nzagaruka kuri stade. Tubitswe ni ibintu mwakiye gute mwebwe nk'aba Rayon mwari mwaje gushyigikira ikipe yanyu aha ngaha kuri stade ya Huye? Ukuntu, murakoze cyane abanyamakuru, ukuntu tubyakiriye tubabaye, dufite agahinda kenshi cyane. Twatangiye aho twabonye igitego baracyanga, bikurikiyeho batunyuzaho amatara. Ni ibintu bibabaje cyane. Nkaba nsaba rwose pe ko aho match izazibera iba ku gihe cy'ijoro, bazaza bategura groupe, match ntihagarare, ntibabuze ibyishimo Abanyarwanda nk'uko tuba twavuye impande zose, tukaza tugataha tutarebye match. Birababaje. Tuganirize, wowe uri kuvuga ngo komeza utubwire. Kubaganiriza ni uku nguku, ni uko twebwe abafana ba Rayon Sport tubabaye cyane kandi tubabaye byose koko bigaragara. Birababaje kuba umuntu yigomwa byinshi yakagombye gukora, agafata amafaranga y'amatike n'ayo kwinjira hano byose akaba abuze, tuyabuze, tubibuze, ibyishimo twaguze turabibuze. Sinzi rero Mukura ikintu igiye gukora kugira ngo izadusubize ahari ibyiza twari duteze hano kuri stade Huye ya Butare. Tubona ibyiza ari uko yagerageza ikabyiga, igakoresha inama yayo, ikadusubiza ibyishimo byacu cyane. Ibyo dushaka ni ibyishimo. Amafaranga aramutse atanabonetse ariko tukabona ibyishimo byacu, ntibyadushimisha. Ndumva rero njyewe nta byinshi navuga, gusa igikuru ni uko nasaba ko igihe cyose amatara azaza abura hazaba hari groupe itahaba. Imikino y'aho ngaho kuri izo stade zifite amagurupe bakayihorera. Kuri stade ya Huye, ni stade mutigeze mugiramo urugendo rwiza. Urabyibuka yuko match ya mbere mwatsinzwe muri shampiyona mwayitsindiwe ahangaha, mutsindwa na Mukura, ibasanga n'i Kigali muri Stade Amahoro irabatsinda. Ni izihe mbaraga zari zabakureye nk'abareyo, ko n'ibintu bimaze iminsi bivugwa atari byiza, muza gushyigikira ikipe yanyu hano mu gikombe cy'Amahoro? Ibintu byadukuruye nk'abareyo ni ukuba iyo izo match bagiye badutsinda, twahagurutse tuje dufite ishyaka n'ishema ryo kugira ngo dutsinde Mukura hano ku stade yayo ya Huye. None ntabwo bikunze, batunyujije amatara. Reka, ibyo bakoze ntawabona uko yabivuga, kuko birababaje cyane, kuko wasanga ari n'intego afite Mukura ifite yo kugira ngo ihore idusebya. Ahari nta guseba rero guhari, twifuza ko iyi match badasubiza ibyishimo byacu. Yego, turi kuganira n'abakunzi ba Rayon Sport bari ahangaha, batubwira uko biyumva. Wowe bakwita nde? Mbere na mbere, uriyumva gute ko match isubitswe, mutabonye ibyishimo nk'uko mugenzi wawe yari ari Banyita kubivuga? Emi Oji from Jusqu'à la mort. Nkandi umukunzi wa Rayon Sport by'umwihariko AAZ, ntabwo ndi babandi bafana kuri A A B, nge ni AAZ. Ndabibona rwose urahari, waje gushyigikira ikipe ya Rayon Sport nyuma y'ibihe bibi imazemo iminsi. Urabizi ko yavuye ku mwanya wa mbere muri shampiyona, ariko barashaka n'igikombe cy'Amahoro. Imwe mu nzira yo gutangira iyi ngiyi yo gutsinda ikipe ya Mukura muyisanze mu rugo, none amatara arazimye. Uriyumva gute? Ni iki wasaba? Tuganiriza. Ubundi bajya bavuga ngo impamvu itazakugeza i Kigali uyirira ku Ruyenzi. Mukura irarebye ibona n'ubundi nta kintu biri bigezeho, bagahita bakwiye ngo dute umwanya wacu, reka tuzimye amatara badukubite forfait, ubundi nta kundi twitahire, ko n'ubundi umwana yica akanyoni bangana. Mwewe nuko mwamaze bareshyaga. kuvuga ko ari forfait tayari? Cyane rwose. Se hari ikindi? Uyu mwana yakoreje ikosa uramuhana. Uramuhana. Eh. Ni iki wasaba rero? Ni iki wasaba? Njyewe icyo nasaba abashinzwe ku bibuga, abashinzwe football, birababaje kuba abafana bashobora guturuka imihanda yose, i Cyangugu, i Kamembe, bagaturuka i Kigali, iburasirazuba, uburengerazuba, ahantu hose, bakaza ngo baje kureba match, bakareba match iminota 15. Ni ikibazo, kandi twakagombye kureba match abantu bagataha bishimye. Ariko rero uko bigenda kose buriya bizakunda buriya. Urakoze cyane. Namwe murakoze cyane. Wowe bakwita nde? Tuganiriza, tubwire, uriyumva gute nyuma y'aho match mwari mwaje kureba, mushaka kongera kureba Rayon Sport yanyu igaruka mu bihe byiza, isubitswe? Uriyumva gute? Banyita Pascal Ikunda bayo. First of all, mood ntabwo ari nziza mu by'ukuri, mood ntabwo ari nziza. Ikipe yacu ntabwo yari iri mu bihe byiza. Twatakaje umwanya wa mbere muri shampiyona ku maherere, bigizwemo n'uruhare n'abakinnyi bamwe na bamwe, mwarabyumvise mwese. Ariko mu by'ukuri nk'abareyo twebwe ntabwo twishimye mu by'ukuri. Kandi njyewe ikintu navuga, bino bintu ntibikabe ngo birangire. Iki gihugu cy'u Rwanda ni igihugu gifite amahoro, ni igihugu gifite ibintu byose. Nta kuntu stade nk'iyi mpuzamahanga ishobora gutuma tudakina umukino, sibyo? Abashinzwe gutegura ibi bintu, twebwe turashaka uburengezi. Ntabwo twasubiramo match twaje turitabira. Twebwe turashaka gutera forfait rwose, ntabwo twasubiramo match, batubabarire cyane. None se abafana ba Rayon Sport, nkurikije inshuro ya mbere mwaje aha ngaha i Butare mbere y'uko mutsindwa, urabyibuka kuri match ya nyuma isoza phase aller mwari mwahatsindiwe, muza hano i Butare mwari benshi baruta uko mwari mwaje gutyo. Ubu ntabwo mwacitse intege mugasubira inyuma? Ndatekereza ko nimba ugira mu mupira mpuzamahanga, Newcastle yaherukaga igikombe mu myaka 70, ariko yaje kugitwara. Iyo Newcastle ikinnye abafana baba buzuye. Niyo twamara imyaka 10 tudatwara igikombe, duhora dukunda Rayon Sport, sibyo? Iyo uri umufana ntabwo ucika intege ngo nuko ikipe yenda iri mu bihe bibi cyangwa ikipe yagutsinze. Niyo mpamvu tuba twaje. Ngira ngo niba babibonye, abafana bari bahari, kandi nta mufana wa Mukura uri hano, sibyo? So ntabwo twari dushobora gucika intege ngo nuko wenda Mukura yadutsinze. Football n'ubundi uratsinda cyangwa ugatsindwa, sibyo? Niyo mpamvu rero twebwe nk'abakunzi ba Rayon Sport bayikunda by'ukuri tudashaka gucika intege, tuzayishyigikira. Kandi n'igikombe cya shampiyona ntikiragenda, turacyagishaka, tuzagitwara n'icy'Amahoro kandi turagishaka. Mukura ntabwo yadukuramo. Tangaza, igikombe cya shampiyona n'icy'Amahoro urabishaka? Byose ndabishaka. Njyewe banyita Pascal, niga amategeko hano muri UR. Nintatwara igikombe cya shampiyona uzagaruka ubimbaza.